Twongeye kubiyegereza muri aka kanya, bakunzi bamenye Ijambo TV. Tunejejwe no kubana namwe muri aka kanya. Njyewe mwumva uvuga nitwa Sunzu Mugabe Robert. Uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana, niwe ugiye kutuganirira. Reka tumuhe umwanya yivuge. Karibu, umukozi w'Imana. Asante, Yesu abamugisha. Amazina ni Dr Sakindi Claude, na nk'uko bisanzwe nka ndi umuyobozi wa Restoration of Carmel Pentecost Ministries ikorera Kampala, Uganda, Nansana. Tukaba ariho hantu tumaze imyaka 10 dukora umurimo w'Imana nka muri ubwo buryo, kandi tukaba dushima Imana ko turi hano nanone kuri Menya Ijambo TV kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Yesu abaho umugisha. Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, tugushimye ko nta yindi Mana ihwanye nawe. Tugire neza, udufashe, turengere abatureba bose n'abadukurikirana, babashe kungukira mu magambo tuvugira imbere yabo, kugira ngo abashe kubungura no kububaka, ejo bazahabwe n'ubugingo buhoraho kubw'amagambo meza bumvise. Urakoze Yesu ko ugize neza. Baha umugisha rero, bagire neza, barengere, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, amen. Tutaratangira wenda, twasaba mwebwe abadukurikiranye kugira ngo mukomeze gukora subscribe. Ikindi, ubutumwa bwiza buvugirwa aha ngaha twagusaba kubusharinga, ukabugeza no ku bandi bantu, nabo bakabwumva. Yesu abaha umugisha, murakoze. Arakoze umukozi w'Imana. Abigenje neza. Ubutumwa ntibugomba kwihereranwa natwe ubwacu, ahubwo tugomba kubusangiza n'abandi bose. Ni imwe no muri iyi nzira duciyemo kugira ngo tujye kuri iyi platform, tubashe kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kirisito. Rero iyo subscribe irakenewe, share na comment aho hasi, uhakanze biba byiza cyane, ukagira n'undi nawe ugira ufasha ukamukura mu rujijo. Murakoze. Reka dutangire ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Mukozi w'Imana, karibu. Asante. Nk'uko twakomeje, twatangiye tukwegereza, n'ubundi dukomeje kukwiyegereza kugira ngo udusobanurire, turusheho kumenya kuri bimwe mu byo tutazi ushobora kuba ufiteho ubumenyi uturushije, nk'uko mwabihuguriwe imyaka myinshi n'amashuri mwize, n'umurimo mukora w'ubukozi bw'Imana urabibemerera. Icyo twatekerejeho kubabaza mudusobanurire, twatekereje kubabaza agakiza. Agakiza ni iki? Agakiza ni iki? Icyo ni cyo, nubwo ibishamikiye aho ngaho, ariko agakiza ni iki? Mudusobanurire, turashaka kumenya agakiza ni iki. Amen. Murakoze, umwanya n'uwanyu. Yesu abahe umugisha. Yego. Mu by'ukuri, nk'uko umukozi w'Imana cyangwa se inshuti yanjye Sunzu abitubwiye, nangwa se abajije ikibazo, nibyo abantu bakunze kwibaza: agakiza ni iki? Ijambo agakiza ni ijambo rinini, ni ijambo rinini ryagutse, kubera yuko mu ndimi zacu zisanzwe twarivuga. Kugira ngo tuze kuryumva munsi yo mu mwuka, reka tubanze kureba mu buryo busanzwe icyo bisobanuye agakiza. Agakiza ni ukuvuga ngo gukira. Agakiza ni ijambo riva mu gukira. Noneho gukira ni iki? Ariko bitari agakiza, bitari ugukira kw'indwara. Mu Cyongereza, iyo tuvuze healing uba uvuze gukira indwara, ariko iyo tuvuze save uba uvuze gukira ubaye usurvivinga ku kintu cyenda kukwica. Hari ikintu cyenda kukwica, noneho ugeze gutya hagize impamvu zituma ugikira. Ugikira. Ukiza ubugingo. Ukiza Ukiza ubuzima. Amagara yawe. Ni ukuvuga ngo wari ugiye gupfa wenda wishwe n'imodoka, noneho umuntu arangije afata feri, ariko haburagaho gatoya kugira ngo ihirime mugwe. Hari uburyo umuntu ashobora, imodoka ishobora guhirima, abandi bagapfa, wowe ukavamo, nangwa hakavamo abantu batanu. Barya abantu babaye saved by. Noneho icyo nicyo bita gukira, bitari healing, ahubwo byo gukira bitewe n'ikibazo cyenda aho kwica umuntu. Bamukatirirwa gupfa, yarangiza umunsi bari bumurase, hakabaho impamvu zituma perezida ashobora kumubwira ati: "Ntabwo ugipfuye, ubwo wabaye saved." Ni uko nguko gukira. Ni ukuvuga ngo hari ikintu cyenda gutwara ubuzima, noneho haba mpamvu zituma ubuzima butagenda, kirabucungura. Harimo amagambo menshi twakoresha. Ushobora gucungurwa kubera runaka, ushobora kuba wari ugiye gupfa, abantu bagatanga amafaranga runaka n'igiciro runaka, bakishyura uwenda kukwica.